Shalom, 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 inshuti zacu badukunda badukurikirana umunsi ku wundi, twongeye kubasuhuza bavandimwe. Turabizi kuko mudukunda natwe turabakunda kandi turabazirikana, by'umwihariko mugenda mudukorera subscribe, like, share, comment. Kuba tubona bwa mbere ku mazina nitwa Musengo Alex, nkorera ku kinyamakuru cyitwa 5e Ciel Pakaringi TV. Rero dukomeje kubashimira, reka umuvandimwe nawe atwibwire kubera ko twatugwana n'amasaha kandi dukeneye kubabwira amakuru y'akababaro dufite, kandi amakuru atari meza adashimishije mu matwi y'abantu, duheza n'abantu, dukura abantu mu rujijo. Muvandimwe munyamakuru ngaho abanza bibwire abadukurikirana. Urakoze bwana Musengo, kibisanzwe ni John Nkuruziza, nkorera ikinyamakuru Karingi TV Show 1, aho niho mwanshakira. Rero dushimiye abakunzi bacu badahwema kudukurikirana umunsi kundi. Rero dusaba n'abavandimwe batarakora subscribe ko mwakanda hariya, abantu batere comment, like, share, abo bose turabashimiye. Rero uyu munsi wa none kibisanzwe nako ninkibisanzwe ariko ntabwo bisanzwe, turi mu mubabaro n'agahinda, umwijima kubwo kubura umuvandimwe wacu dutanze mpore ku muryango w'abanyamurenge muri Rugari, famille restaurant y'umuvandimwe musirimu wadukuwemo urungano umujene tungana. Rero turavuze ngo mukomeze mwihangane, nibihe twahuye navyo, ibihe bibi bidasanzwe, ibintu bitwisanzemo tutatekerezaga. Murakoze cyane. Urakoze cyane bwana munyamakuru, turagushimiye cyane kuba wemeye kwitaba muri studio zacu za 5e Ciel Pakaringi TV na Karingi TV Show 1. Rwose ni abani babandi mugenda mubona umunsi ku wundi, tugenda tubagezaho ibiganiro byacu bitandukanye. Uyu muvandimwe turakorana, tuba turi kumwe nawe 5 kuri 5. Rero uyu munsi ni umunsi w'akababaro. Tutarinjira mu kiganiro cyacu, dutanze pole ku muryango wabuze umuvandimwe musirimu. Mukomeze mwihangane famille, ubwoko bwihangane, imiryango yihangane. Turabizi kuko ni ikintu kibabaje imitima y'abantu benshi. Reka twinjire mu kiganiro cyacu no munsi. Abantu benshi bagiye bandika batwandikira inbox, twapostinze muvandimwe bagenda batwandikira inbox cyane batwatse uyu muntu ninde yabaye iki, yitwa nde, byagenze gute. Ni ukuvuga ngo umusirimu kuba atari bamuzi, yani musirimu nuwo nimvukire yo mu Minembwe muri Kongo, mu Minembwe ahantu bita kuri Gitavi. Twarabanye cyane, nje ndi umunyakaringi, twariganye nawe ishuri, twabanye nawe mu mikutano kugeza tuje hano muri Kenya. Musirimu twarabanye cyane, twakoranye akazi ka buri minsi yose, twabaga turi kumwe nawe tugatana cyane, tugana cyane, tugatera n'igipindi cyinshi cyane, ndetse dawe n'akarusho twaranasenganye cyane. Yari umuyumbe kimwe natwe, twakoranye ikiyumbe cyane, twarataramanye cyane nawe. Muri make uwo ni wo musirimu. Bundi tumuvuga muri Kristo Yesu. Yari umukristo, umuhungu waga neza, witondaga, wavuga make, wacishaga make. Kuba muzi titumukabije, yacaga make, musirimu yavugaga make. Ariko rero bavandimwe, kuko tugiye kubabwira kuko uyu munsi ari umunsi w'akababaro cyane ku muvandimwe wadukuwemo musirimu. Kenshi ndavuga bukebwa mwene data tugenda duhana amagambo, nuvuga ngo kenshi twebwe tugenda dutanga impanuro n'impuguro ku binyamakuru zacu, kubera kuko ingo zacu turubatse turi hano. Ingo zacu twari tuvuze ngo ni umuvandimwe twabanye cyane mu Kiyumbe, abantu bose baramuzi benshi cyane, kuko bamaze kubona umuvandimwe bamushira kuri stati. Abantu benshi basa n'abakubiswe n'inkuba, kuko abantu benshi ntibari bazi amakuru ya musirimu, ntibari bazi cyamubayeho. Rero ni ukuvuga ngo umuvandimwe musirimu wadukuwemo rwose yatubabaje bavandimwe. Tugiye kubabwira umusirimu ikimuhitanye. Ni ukuvuga ngo musirimu tuvuze musirimu, umuvandimwe musirimu, ikimwishe, kimuhinganye. Abantu benshi baguye mu rujijo, abari mu Rwanda ko batwandikira, bari hanze ko baratwandikira, bari he ko baratwandikira, ndetse bari muri Kongo. Uyu muntu niki kimwishe, ni gute bigenze gute? Musirimu twari tuzi mu gitondo twavuganye n'umuvandimwe uri Buganda, yampamagaye ahambwira ese
uyu ni umusirimu wapfuye ntabatewe ni ibintu byadutangaje ni isi yagushije ishano yari umuhungu w'umukristo kandi witonze kandi ugwa neza uca bugufi ariko bavandimwe nibo twari tubabwiye ati twebwe twe tuganisha kugira gute kubwira abantu no gutanga impanuro mu ngo zacu kugira ngo kubera kuko nta kindi satani azagwanya ku rugo nicyo kintu cya mbere satani azagwanya muvandimwe urakoze cyane kuko amasaha yagiye ijoro rirakuze inkuru turimo dukora ni inkuru ibabaje twagushishano kuri umuvandimwe biravugwa yuko uyu mukobwa wakoze amahano uyu mugambi yarawucuze ntabwo ari ikintu cyakozwe gusa ni ikintu yari yarateguye ndetse agishyira mu bikorwa ikimenyimenya ikimenyetso biravugwa yuko uyu mukobwa yareze umugabo cyangwa se yareze uyu muhungu wapfuye azira ubusa amurega mu nzego z'umutekano wo hejuru urwego rw'ikirenga ntiyahera hasi muri polisi kandi ariho wakagombye kandi amushinja ibintu byo kumwica ni ukuvuga ngo kera yari yaracuze umugambi w'umujura aravuga ati uyu muntu ngomba kumwica ubundi bavandimwe badukurikira hirya no hino ku isi kuko dusanzwe tubagezaho amakuru yacu ni ukuvuga ngo abatazi sedi batazi na polisi ni ukuvuga ngo iyo hari ikibazo kibaye cyangwa uyu muntu ari umwibyi wafashe ni ukuvuga ngo babimushyikiriza polisi yego polisi ariko kera iyo bamaze kumushyikiriza iyo bamaze kuya sedi ngo muze muturebere hano hari abibyi sedi shika ari kurasa nta kindi zikora ni isasu gusa so rero uko ibintu bimeze bamubwira badukurikirana amakuru biravugwa yuko uyu mukobwa bavuganye n'umugabo nk'ibisanzwe nawe we yashakaga imyenda muvano aho azakura epreve yo kugira ngo azabashe kugira gute ngo azabashe kuzuza umugambi yari yarateguye yari yaracutse kandi uyu mugambi wari ugize igihe kirekire none kubera iyo mpamvu nta muntu iki si igikorwa gusa gusa ni ikintu yateguye aragipangira neza agishyira mu bikorwa biravugwa yuko bavuganye n'umugabo buke kibisanzwe umugore n'umugabo twe turubatse kandi ikintu twibandaho cyane content zacu tuvuga hejuru y'ingo uko urugo rugomba kubakwa uko abantu bagomba kubana ngo bamaze kumuvugisha baraganira nk'ibisanzwe barakwazanya nk'ibisanzwe abanyamurenge baciye umugani baravuga ngo ntazi imana zidakomana amahembe tibibaho kimwe natwe nuko dukomana turi abamarayika ku mahembe n'abagore bacu tugashwana tugasubira tukiyunga nawe nuko nguko ufite urugo niko bizemera ngo bamaze kumubwira amagambo gusa nk'abiri nk'atatu umugore ati zakwereka ukiraho ni ukuvuga ngo uyu mugore ni umuntu wabaga mu kabari ugagaza yinjira saa sita z'ijoro saa saba uvuga ngo tewe uzushaho uri heya no masaha kandi biravuga ngo uyu mukobwa niwe wa mbere mu bakobwa bo muri buno bwoko bwacu ngo bazi kubyina mu kabari muri boîte ndetse ngo bari bamutumiye mu kindi gihugu ngo bari bamutumiye mu kindi gihugu kuja kuvuye imyenda muvana kuja kubizina ariko tekereza umwana w'umukobwa ufite umwana w'amezi 3 ngo karasiga ataye umwana akamutera umugabo ngo agiye kubyina mu kaguriro mu kindi gihugu wewe kumva bene muntu uzuvuga iringara ubena kuranga katanyama uwo mushobora bavandimwe ni ukuri iki ni ikintu kigayitse ikintu giteye ubwoba ko turababwira natwe dufite ingo ni ukuvuga ngo buri mupapa amenye uburyo abana n'umudamu we buri mugore amenye uburyo abana n'umugabo we kuja kure nta bundi buryo bwo kumenya kubana n'umugore wawe ubundi mwembi muza mumenya ko mutari bamarayika igihe umugore agukoseye ca bugufi musabane imbabazi birangire nubona umugore agiye kugenda ca bugufi ico gihe cyo kugera mu rwego rwo kuja wo kumujana kumuhamba muri prison arimo mapingo tubabonye amafoto yagaragaye yambaye pingo ari ku gitanda kumva nk'icyo kintu uwo mushamo ipingo ugamujana mu bitaro arimo ipingo ibaze ngo waje gufata video y'umugabo warimo pingo nyine no kubira nyine ngo ushinyagure nyine wereka yari macelebra yari macelebra nico kigaragaza uyu mukobwa ntabwo ari umukobwa ni drone uyu mukobwa ni grenade yaribitse mu nzu yaturitse uyu munsi twayibonye kabisa yaturitse yabastingiye umuntu warubana nayo ataza amakuru Bibiliya ivuga ngo murabikora
nkabihorera mukibwira ko duhwanye ariko umunsi umwe nzorushiraho kumugaragaro nuvuga ngo ibi byagiye ku mugaragaro ni ibintu yaramaranye igihe abitegura kandi hari na video yasohotse ivuga yuko baba bamubaza se ni gute wewe wofungisha umugabo ari mu mapingo agwaye aremze ukamushira muri prison mu mapingo arahakana ngo se izo nkuru ndazibabwiye reka tubwira abantu kuko iki ni ikintu cyanakozwe ni umugabo apfuye ari mu mapingo. Ikindi cyongeye biravuga yuko imiryango yagerageje kuja gufunguza uyu muvandimwe baravuga ngo nta wundi muntu ufunguza uyu muvandimwe uyu muntu ufunze uretse gusa umugore we baje kubwira umugore we aravuga ngo nije ufite urufunguzo kandi igihe nagenye muntikiragira cyo kumukora yari yamutanze nyine yaramutanze ngo abamujanye mva nibo mubahaye ndamuhaye umuntu ntakagaruka. Ese ubundi kintu tokwibazaho uyu mukobwa ni gute yaraziranye n'urugwego rushinzwe rukuru mu gihugu yamenyanye gute nabo ubundi wacu impunzi bana impunzi yamenyanye idafite n'ibyangombwa yamenyanye gute kandi bana muri Kenya tibazi niringara siningarazi yabwira ingara se ngo umwana w'umukobwa azavuga ingara kuriya mu buhe buryo. Amakuru y'uyu mugoroba twabashije kwakira ndetse bashatse kuvuga ko ngo yageze ku bitaro ashaka kwiba umurambo ariko kubera kuko umuryango wahagaze wahabaye ntabwo yageze ku ntego yiwe. Uyu mugore biravugwa yuko neza bamufashe gucya ngo bamufashe neza gucya ngo kera yamaze kuhagera yari ahagaze uretse ariko ni igipfu yarazi ko umuheza se cyakora igipfu kivuga nta muryango uhari se ngo uje guhagarara ku murambo wa muntu ibi tuvuga ni ibintu bibabaje kubera ko umuvandimwe wadukwemo ni inshuti yacu ni umuvandimwe n'umunyamurenge mwene wacu harakantu tugomba gutanga isomo. Ubu nyine dufite abana bacu ruguru ko barapfa bishwa n'amasasu none niturangiza dupfusha n'abandi bapfe bicwa bazira amapingo bahambiriye atumare yawe ngo turirire tetezi atumare turirire abapfiriye ya ruguru ngo tutotoye bicwa nanga nukuri bavandimwe tugana ku musozo mureke imiryango yacu ibe intangarugero ibe imiryango ya gikristo buriye umuryango udakijijwe bavandimwe ni ikuzimu ariko umuryango ukijijwe ni umuryango undi wese ashobora kugira ute ashobora kwifuza. Reka tuvuge kino kintu turangize abantu nibongere batekereze ku muco wacu kirazira kikongera kandi kikaziririzwa aho umwana w'umukobwa yicara agategeka umuryango abana b'abakobwa bari mu kwicara bagategeka imiryango bafite amafaranga ngo bari hanze kiriya nico cambere gisenya urugo gisenya n'umuryango kirasenya cyane niba umukobwa ku rugero bafite amafaranga ari hanze afite umuryango reka bicaza babwira ngo uyu muryango nimutegeke ibintu ariko ubu nyine hanze gana ingo zashize niyo zashize nyine ngo hari umwe ngo uherutse gushika ngo kugira ngo bicaye n'umugabo ngo yamagiraho cyo kwitama ngo oni buse gwa rushu bangu biteye mu gitumba none ibintu ni bibiri maguru masha sohoka cyangwa nkande kubuto bwa polisi sohoka cyangwa nkande kuki tekereza nk'ico gihe ubu nyina umugabo arasohoka aragenda none ga bwana Musengo inkuru irababaje kandi iteye agahinda ikintu cambere reka dutanga impuguro inama ese ni impuguro ni impanuro Nyamurenge naco kisigaye kishara tunaniye kubera nyine kuroga umuco ibi sivyo byose ikintu cambere tugiye kuvuga dutanga inama tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu ikintu cambere abantu bubatse kuko natwe twubatse tanga imbabazi ikindi cya kabiri mubabarire mugire umutima wo kubabarira n'abagore ninde wabaroze mwoye kubika inzika y'umugabo wawe reka kubika inzika y'umugabo wawe ni yabaye katanyamase ni aduye umugabo uzaranye abana bangahe ngo kura mumfata ukaje icya gatatu mugire urukundo kunda umugabo wawe mukundane kugira ngo mwubake urugwanyu n'abana banyu babeho mu buzima bwiza. Ese uratekereza ngo abana ikindi twubahe Imana tinya Imana twubahe Imana twarakijijwe no kubaha Imana
ibyo byose bigenda bitu izi ingaruka zo kudakizwa. Wa mugabo we nawe ufite umugore udakijijwe, ikintu cya mbere ugomba kumukorera, turangije musengera Imana izomukiza. Turangije dutanga pole ku muryango wabuze muvandimwe. Rwose abantu bose imitima irababaye, imitima ntiguwe neza. Ariko icyo twibaza, uriya munsi wo gushingura bizoba bimeze gute? Kuvuga ngo uriya munsi wo gushingura wenda ntituvugeho kubera kuko isura yawo irahari. Uriya munsi wo gushingura twiteze ibintu byinshi. Ese ko abantu bagira abantu bizagenda gute? Mwande muri comment bizagenda gute? Ngo uriya munsi bizoba bimeze gute? Bizaba bimeze bite? Ariko ga reka turangirizaho kuko ibintu twoje kuvuga ni byinshi kandi umwanya wadushiranye. So rero reka twiteguriye munsi uzareba uko bizagenda, kandi abantu bose muzigore muje guherekeza muvandimwe musirimu rwose tuzode kumwerekeza mu cyubahiro ciwe, tumushimire mu cyubahiro ciwe kuko yari umukozi w'Imana tuzi kandi abanye neza n'abantu. Rero karere inyangamuga y'ifuru. Rero turabashimiye inshuti zacu mudukurikirana umunsi ku wundi, by'umwihariko abagenda baduteza imbere. Turabizinze ko mudukunda, natwe turabakunda cyane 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 cyane, gusa dufatikanye muri uyu mwanya w'akababaro. Turabizi neza kuko bitoroshe, ariko umwami Yesu akomeze abihanganishe. Imana ibaho umugisha. Murakoze cyane inshuti bavandimwe, tubashishikariza gukomeza kunogerwa n'ibiganiro byacu cyane umunsi ku wundi. Abatarakora subscribe reka tubasabe muzadukore subscribe, namwe mwayikoze dukomeje kubashimira. Hasigaye naho utaha, bye bye. Imana ikomeze ibane namwe, turabakunda. Yego.